gukura urujijo mu bantu ntiwahagaragaye ntiwagize ute ndi madamu wese umwana wapfuye udahari udafite n'ibyangombwa se ende babikuzeza kuko ibi by'uyu munsi ni 20 ku ijana bamugize umwere baramurekura ariko ntabwo bivuga ko yatsinze urubanza ariko birenze iminsi 30 nakujurira kubayo nibwo byaba 100% narya n'akagurusheti. Reka tujye ku kiganiro mwagiranye na Ndimbati ukimara kumwumva kuri telefone muvuganye akubwira ati nafunguwe tubwire byagenze bite mwavuganye nk'ibiki utegereje kumva uwo mwanzuro nabaye ngo isuri curuze ariko ibyo nagombaga gukora nari nabikoze ntago mukeneye nk'uko abantu bumva babyibwira nk'uko tutamukinnye yagiye ntitumukina agarutse. Alright. Kangusuze cyane mukunzi wese wa Five Guys TV ahuri hose kwisi yose muri rusange. Ndagusuze cyane nkwifuriza ibihe byiza, nkwifuriza amahoro n'imigisha mu byo ukora byose. Nitwa Junior sinjya mburi imigozi impambira. Nikomora umusiku. Ndireka kwanza tubanze dushimira Imana ko dukomeje guhumeka umwuka w'abazima. Impamvu iri kunyumva kakanya n'impamvu nanjye ndimo nkora iki kiganiro n'ukubera ko tugihumeye ku mukabazima Imana ishimwe. Teka tunashimira Imana nanone ku bwa Ndimbati cyangwa se uhuriye Jean Bosco wabashije kugira amahirwe Imana ikavuga iti mwana wanjye komeza kariyeri yawe genda wite ku bana bawe ndetse n'umuryango wawe muri rusange ngukuye mwibohero wa mugani wabashinga ntahe. Shime cyane rero abakunzi ba Five Guys TV especially mwebwe mwakoze subscribe kuri channel yacu. Wowe utari wakoze subscribe nawe ntago wakererewe yikora kakanya kugira ngo tujye tubana umunsi kundi. Ni kwa kundi rero Junior yanjye ngira gutya simbure imigozi impambira kubera uhoraho Imana yacu. Nkagira gutya nkavuga nti ni gute nahereza amakuru meza cyangwa se amakuru y'ingenzi abakunzi bacu dukunda twubaha. Uyu munsi navuze nti uko byagenda kose reka nze ntere icyumvirizo muri Team Papa Sava. Ejo hashize twabonye Imana igira gutya iravuga iti muhungu wanjye Uwihoreye Jean Bosco va mu buroko wongera usanga umuryango wawe. Abantu baragishimiye mwarabibonye ejo hashize umuhanda mu mihanda igiye itandukanye mu mujyi wa Kigali especially Nyamirambo abantu bazi umuhanda bavuga bati Uwihoreye Ndimbati welcome again karibu nanone mu rugo. Abantu bishimye cyane twarabibonye twese uko byagenze mu byukuri Ndimbati yafunguye yarakenewe abantu bamukumbuye bakumbuye kongera kumubona ndetse bumva ko Ndimbati akwiriye kongera akagaruka mu rugo iwe. Abantu mwabonye ama video twabashyiriye hano kuri Five Guys TV ku munsi wejo mwabonye ko umugore wa Ndimbati yari yishimye cyane bitari bya nari namubonaho uriya mu mama mwiza w'inshuti yacu nikundira yari yishimye cyane avuga ati nongeye kubona umugabo wanjye. Abaturage abafana ba Ndimbati twese twari twishimiye kongera kubona Ndimbati ariko nza kugira impungenge ndavuga ntese ubushize Papa Sava yari yambwiye ati Ndimbati ntago ari kamara muri Papa Sava nubwo ataba arimo tugomba gukomeza akazi. Ndavuga ntariko se byibuze ko Ndimbati yagize amahirwe akaba yongeye gutaha akagaruka mu rugo ese Papa Sava muramwakira mute? Niyo mpamvu nahise mfata telefone ya Five Guys TV mpamagara Papa Sava live hano kuri Five Guys TV dukorana ikiganiro kitari gito ugiye kumva ahangaha. Nibazo nagiye mubaze ntese ko Ndimbati yatashye meze bite byinshi byo bitandukanye ko mutaje kumva imyanzuro ifatirwa Ndimbati byose yabisobanuriwe hano ni Papa Sava muramuzi ntajya buri imigozi muhambira asubiza n'ubwenge bwinshi n'ikinyabupfura cyinshi cyane. Mbese umaze ikibazo agi gusubiza yabanje kugitekerezaho neza cyane nk'umunyabwenge nk'umunyamashuri ye nk'umuhanzi. Ikiganiro twakenye na Papa Sava kitari gitoya banza kwanza cyumve ndaje mu kanya. Nitwa Junior. Yes. Mwiriwe Papa Sava. Mwiriwe. Nizere ko tutabahamagaye amasaha mabi kuko bwamaze kwira amakuru y'iminsi. Yes.
ntabwo duherukana pe ndavuga kuvugana sinzi niba hari iminota mufite ngo tube twavuganamo gakeya yego n'ubundi ni ya gahunda yacu tujya tuvuga tuti wenda bitewe n'abo muri bo ni gute umuntu yavuga ibintu ariko byumvwa n'abandi ndavuga kwa kundi tujye tuhamagara n'undi live ubwo nari mbanje kubisaba niba hari icyo mwatuvugisha ariko byumvwa n'abandi bantu nta kibazo murakoze cyane mbere ya byose umuntu yabanza kuvuga ngo congratulations bitewe n'uko umuhungu wanyu nkuko twabivugaga no mu minsi yashize aka kanya ari free yafunguwe sinzi nimba ayo makuru muyafite ariko nta n'ukuntu mwayabura ko ni byiza ndayafite mwamenye ryari ko Ndimbati yamaze kugirwa umwere yafunguwe bari mu rukiko kuko hari abari bariyo kandi tuganira wenda mukimara kumva iyo nkuru mwabyakiriye mute mwumvishe mumeze mute muri mwebwe twangewe icyo mbanza kureba ni umwanzuro watanzwe ntago ari ukuvuga ngo umuntu yafunguwe mbanza kureba umwanzuro watanzwe n'ikiwukurikira nibyo njyewe ndeba niba bavuze ngo umuntu yagizwe umwere arekurwe urumva ni etapi imwe ariko hari ikindi kiba gisigaye se uwo mwanzuro ntujuririrwa ibyo aba ari ibyishimo ijana ku ijana ariko kugerwa umwere ugataha ni ibyishimo nka 40% ku ijana ni ibyo ngibyo nakubwira njye ndeba mu byerekeranye n'uko amategeko nyine cyangwa imyanzuro bayisomye nkurikije bikeyanzi nuko reka duhere ku kantu ko kuba wenda mutari muhari ntago mwahagaragaye nimageragere tujya kumwakira hose ntago mwari muhari naho tumwakiriye mu kanya muri hoteli imwe hano muri Kigali hose ntago mwahagaragaye ibyo hari icyo mwabivugaho nuko hagaragara byari kongera ikese nukubera ko buriya uko mbitekereza umuntu wawe yari mu bihe byiza nk'ibyo ndimba atarimo nubwo ubanje kuvuga ngo ntago bihagije kuba yamaze gutaha kuko hashobora no kujurirwa wenda bashobora kujurira abamushinja icyaha cyangwa se abo bagiranye ikibazo ariko byibuze iri joro wenda ni icyumweru gishobora gushira ari hanze ahangaha turi kumureba ni ibintu byo kwishimira twahabonye abantu bagiye batandukanye bakoranye nawe ba digidigi ba ngira ngo abakinnyi bamwe na bamwe bagiye bakinana bitabiriye ariko tubona Papa Savoye ntiyahagaragaye niyo mpamvu twese twakagombye kumbaza impamvu ntahagaragaye kuko kuhagaragara ntago ari itegeko niyo mpamvu nanjye n'ubundi mpamvu niyo dushaka kumenya nuko nari mfite ibindi ndimo mbese niba bari kuba bamurekuye wenda ni nk'icyangugu byagombaga kuvuga ngo kumurekura ni inzende ninjye se waburanaga ninjye wamwunganiraga ninjye se wamwakiraga ninjye wari kamara ibyo byose ugomba kubitekerezaho nabitekereje kuko ukwiye gukura urujijo mu bantu ntiwahagaragaye ntiwagize ute ndi madamu wese ndi ibyo bintu byose tugomba kubikura mu rujijo ibyo tuba tubivuze bitewe n'umubano mwari mufitanye mbere yuko agera mu bibazo ibyo twari dufitanye ni ibiki ndavuga ibyo tubivuga bitewe n'umubano mwari mufitanye mbere yuko afungwa wagiye ntabwo tuvuze ko hari aho wagiye ahubwo nuko dushatse kuvuga tuti kutaje wenda kumva imyanzuro nk'umuntu wenda waruhangayikiye kuvuga ngo se menye niba ndimba atafungurwa ni ibintu bishimishije yafunguwe harya waruri ku rukiko twagiye ku rukiko yararimo se oya ntabwo yari ahari none se ntabwo yabimenye yabimenye none se bisize bya pasaba bya bingora bituma ntayumva nta nubwo kuba yakwiyakira tuma atiyakira ntabonetse icyo mubwira ntabwo ndi kamara ndabyumva ntabwo ndi kamara icyo ni kimwe ukwiye gufata ikindi ni uko njyewe na madamu we twavuganye na baba nawe twavuganye n'abandi bari bahari twavuganye cyangwa se ngo mbe ndi kamara mu byagombaga gukorwa
ibyo ngomba gukora mba nabikoze. Ariko papa Savan nguhaye nk'urugero tuvuge wenda ndimba ati so umwana wawe ariko n'ubushize twaravuganaga ukavuga uti ni nk'umuhungu wanjye. Turabizi twese ko nk'iyo umwana wagiye gufata nk'amanota cyangwa se hari nk'imikino arimo ukeneye kumenya nimba ari butsinde cyangwa ari butsindwe ibintu nk'ibyo akenshi nk'umubyeyi uragenda ukamwegera ukabuhari. Urivuga n'uwagiye gufata amanota? Mm. Umwana wawe apfuye udahari udafite n'ibyangombwa se? Inde babikozeza? Ubwo byakurikiranwa n'abahari. Ikiza no ku muntu yaje kandi hari abari bahari ntabwo ndi kamara rero. Ni nayo mpamvu ikiza ni uko navuganye nawe nkavugana n'umudamu we nkavugana na Tresifori nkavugana na Digitigi nkavugana na Metre ntabwo rero kereka niba ari isura yanjye yagombaga gukora ibyo byose. Uri abantu bari kwibaza impamvu nyine wa mugani mu makamera batakubonye uhicaye nawe utegereje kumva uwo mwanzuro. Nabaye ngo isura icuruze ariko ibyo nagombaga gukora nari nabikoze tujye dutandukanya rero ibintu. Ntabwo kubera ko habayeho gusomwa ku rubanza rwa Ndimbati ari kamara ko uyu muntu agomba kuba ahari. Niba se yari ari mu zindi nshingano. Yari kuzita. Oya. N'uwo Digidigi mvuze adusanze imageragere nka saa 12 yavuga ati narindi muri shoot ahantu aratuvugisha aravuga ati ntago nari impari birumvikana. Nuko gusa abantu baba bagize ako kantu ko kuvuga ngo se. Ko yo kuri tabaye ngo icuruse kivuga ibyo ngibyo wanzure. Kandi njye ntago ari uko neye. Ntago ndi muri barahinda kugira ngo bigaragaze. Ibyo ngomba gukora mba nabikoze ibindi byo ntakoze ntagomba nabiboneye umwanya ariko ikiza nuko uwo nkubwira ko ari nk'umuhungu wanjye cyangwa umuvandimwe mba navuganye n'umudamu we saa yine ndumva hari hakiri kare navuganye n'abandi bagiyeyo nibyo nagombaga gukora nabikoze gurupiri irabizi undi nkwiye kuba nisobanuro kuhaba cyangwa simba be ninde baruta bo ngabo nahawe. Bivuze ngo timu yawe nimba yagezeyo birahagije. Ntagaruka kugerayo. Twabiganiriye byari ngombwa yuko ngomba gukora ndabibabwira bajyayo. Hanyuma mvugana na n'umufasha we mvugana n'umwunganira mvugana na nyirubwite mvugana na Jean Paul. Bitewe n'ibyo numvaga ikindi nari nkeneye n'igiki se. Kuhaba kabari njyewe useriva kugira ngo bigaragare ko mbari. Reka tujye ku kiganiro mwagiranye na Ndimbati ukimara kumwumva kuri telefone muvuganye akubwira ati nafunguwe tubwire byagenze bite mwavuganye nk'ibiki n'ihe jambo mbi. Ntabishya ntago nta kintu gishya twavuganye. Twavuganye yuko ni welcome. Ariko inzira iracyari ndende zisaba kwitwararika muri ubu buryo ubu n'ubu kuko nta gishyashya cyabaye. Ikibazo cyabaye ni uko ibanze bamugize umwere baramurekura ariko ntabwo bivuga ko yatsinze urubanza ruracyariho. Wenda jye simbizi neza cyane nk'ababibamo ariko iyo wagizwe umwere ntekereza ko ubundi ari ibyo niko nge nabitekerezaga. Wareba interview ya Metre. Nena. Wagizwe umwere ariko iyo batavuze ngo uwo mwanzuro ntujuririrwa ubushinjacyaha bufite iminsi 30 yo kujurira. Ndumva biri kuri social media. Wareba interview ya Metre yatanze nyuma nanjye ntabwo mbisobanukiwe ariko niko mbizi. Ikigaragara iryo jambo ryajeho nicyo kibazo nyine twese ntabwo tuzi amategeko. Bivuze ngo ubu birashoboka ko n'ubundi abo ku ruhande rwa Fridaus waranavuze ngo nturahura nawe ntumuzi ndavuga uriya mukobwa yatanga abo ku ruhande rwe kuko ntabwo nzi aho Fridaus yigeze arega. Ni ku ruhande rw'ubushinjacyaha. Tukoresha ijambo ku ruhande rw'ubushinjacyaha yego. Bafite uburenganzira bw'uko n'ubundi ibintu byakomeza n'ubundi barabuhabwa n'itegeko. Babisaba bakabihabwa bakongera bakagira gutya bakajurira. Mu minsi 30 iyo ngiye itegeko rirabiteganya. Niyo mpamvu nyine mpamvu mbivuga ni uko uhita ubona abantu bakubwiye
umuntu yaje ejo muzakora ikirori ejo tuzabona episode ariko ntabwo ari cyo gihe amahirwe menshi cyangwa se umugisha cyangwa urukundo rw'Imana twarubona nibura muri 30 juru tukavuga ngo umuntu agiye hanze agiye gukomeza gukorera igihugu no kwita kuri abo bana n'ubundi twe nicyo twifuza. Muri make wowe ubukakanya ntago wizeye ko ndimba atari free samples. Ntabyizera ndese. Niyo mbaho mu rukiko ntago wabona ndi kurira nk'abariraga cyangwa niterera hejuru. Sebo turatandukanye cyane. Kuko ibi by'uyu munsi ni 20% ariko birenze iminsi 30 nakujurira kubayo nibwo byaba 100% narya n'akaburusheti naho iby'uyu munsi ni ukumurekura akajya mu rugo akaruhuka wenda atari kugendera ku mategeko akisanzura akabonana n'umufasha we ariko ikibazo kiracyariho mu nzego nyinshi hariho muri korodateri hariho mu rw'ikirenga hariho hehe mu gihe ubushinjacyaha bwakomeje kuvuga buti ntago twanyuzwe yego ese wowe ubaye uri Fidawusi wajurira nakubwiye ko Fidawusi nta hantu nigeze mbona reka kumbaje ngo mbaye ndi ubugenzacyaha nta kibazo ubushinjacyaha wowe ubaye ari wowe ndi ubushinjacyaha yego ubaye ari wowe uri bo wowe wajurira kuri uyu mwanzuro wa Ndimbati ntago najurira impamvu ntajurira nuko nyine n'ubundi dutangira urubanza twese twarifataga ariko ukabona nyine ko hari ibiburamo mu mizi y'urubanza rero nabwo ntabwo byigeze bikemuka neza urumva haracyarimo dute ibimenyetso noneho kandi uwo muntu akaba yiyemezaga gufasha ngo yarafashaga abana nasaba yuko yajya hanze akongera akabafasha noneho ngashingira no kuri bwa burenganzira bwa wa wundi wakorewe icyaha ko avugaga ko niba hari n'abamugiye mu matwi n'iki byose nyuma batigeze bongera kumureba ngo babe bamufashe njye rero ntabwo najurira ahubwo uwo muntu nyine namuha imyanzuro y'urubanza imusaba kwita kuri abo bana cyane cyane hanyuma akagumya no gukorera igihugu nk'uko yagikoreraga nibyo ngibyo njyewe byinana nakwitaho. Iki kibazo ngiye kukubaza nacyo cyatumye na hanini nguhamagara. Reka twirengagize iby'ubujurire bw'abo bashinja icyaha Ndimbati, tuvuge ko wenda yamaze kuba free yisanzuye agarutse mu buzima busanzwe. Muri Papa Sava tumuzi cyane cyane, araza kwakirwa ate no gusubira mu kazi nk'uko yakoraga mbere? Kwakirwa te ushatse kuvuga iki se umunsi mukuru w'iki? Oya, ntabwo ari umunsi mukuru ndi kuvuga, ahubwo kongera kumugarura. Washaka kuvuga iki? Ndashaka kuvuga kongera kumera nk'aho njyana nabikubwiye kuva kera. Sindi umushinjacyaha, sindi umugenzacyaha. Yego. Kandi uwo muntu ntabwo twigeze dukorana nabi, niyo yaba yarankoreye nabi ntabwo ari ibintu nigeze nzana mu itangazamakuru cyangwa se mu nzego. Uwo muntu rero kuko nari umugenzacyaha simba umushinjacyaha, kandi akaba ntacyo dupfa twarakoranye neza nawe gusubiriyemo yarantabaye nanjye mutahira ubukwe yaransengereye imyaka itatu yose ntabwo ari ubusa umuntu akorana n'undi ntabwo ari ubusa mu by'ukuri. Nta nubwo mu buryo neye ndi umuntu uteye ku buryo nzi z'umuntu icyaha yakoze nkumva yabaye igicibwa. Noneho kiramutse se biramutse byagaragaye yuko nicyo cyaha kidahari n'uwaba yankoreye ikosa cyangwa icyaha akaba ntamugira igicibwa, Ndimbati wese arazira iki? Ibyo byaba uburenganzira bwe tuganiraho
hari n'igi narabigusobanuriye hari giye yasoka kumva ashaka gufata undi muroko birumvikana ntago nzajya kumuhata ngo ndimba tiva ukine muri papa safa hari giye twaganira akambwira ati ndumva nkeneye kuzaba nkine ibingibi umurongo wanje n'uyu nguyu kandi wenda atari wongenderaho ntago nzajya guhindura style yanjye hari n'igihe hazaza akambwira ati biriya cyari igihe mu buzima harimo kuzamuka kumanuka sibyo ups and downs ndahari tugahuza sinjye njyenyine ntabwo iya timu duhuza twenyine urumva ndakeka na gurupe hari ibyo twavuganaga bamwe bavuga bati reba rero nkuba ari gukina gutya abandi bavuga bati akina gutya nanjye nkababwira ni uko mbibona ni uku nguku ibyo byose tuba twabiganiriye mbere y'uko bimbaza nta kibazo hari abagiye hari abavuga yuko namwirukanye muri gurupe ngo namukuyemo ariko namukuyemo nyine muri groupe tekana nabe gusobanuye nabwo narabikubwiye waramuri muvinje muri groupe yarasigaranye telefone yarakurikirana ibyo tuganira kuko ndi batini yarayifite aho yarari yego biba ngombwa yuko bibwira groupe ndavuga nti uyu muntu se ko atari ndimba ati iyo namuhamagaye ko atitaba ko atikiriza ubwo wayisigaranye agera igihe akaza akareba agasoma ibyo turimo kuvuga kandi bitamureba atahakora ngira ngo no kuri sevuri kuko ejo bundi twarabivuze uyu muntu araza akareba ibyo twashyizeho byose ese ninde mwarabajije gutya ariko njyewe mu bushakashatsi bwanjye nsanga ari uwasigaranye telefone ugera aho ngaho akagira ate akajyaho nye ariko izindi nta kibazo reka duhere muri iyo gurupe muhuriramo y'akazi ubaka kanya uko byagenda kose yagarutse yagiye kongera koresha telefone ye duhere muri gurupe muramusubizamo n'ubundi nk'ibisanzwe nje namuhamagaye kuri nimero asanganywe ntiyacamo amuhamagara ku y'umudamu ntitwabasha kuvugana mvugana n'umudamu na Jean Paul nyuma baza kumpamagara ku yindi ntaramenya nyayo ariko deke twavuganye kandi tuzavugana ko nabyo twabiganiriyeho tuzavugana ejo deke twavuganye nyine tuzareba ikibanza ashobora kuba yaraga ibyo byose mumbaza uriya niwe wibanze ntabwo ari twe twibanze n'ubundi ashobora kuba akeneye kubanza kuruhuka nta mpamvu yo kumushyira muri gurupe wenda dutegura ubukwe ku cyumweru gurupe turimo gushyiramo sikiripti zo gusoma tuzakina ku wa mbere ku wa kabiri uwo niwe bireba afite n'uburenganzira bwe nk'umuntu w'umugabo umuntu wa mbere bireba ntabwo ari twebwe twasigaye aho ngaho ahubwo umuntu wa mbere bireba ni umuntu wari udafite uburenganzira busesuye usesuye nyine muri icyo kintu urumva nese ufite ikibazo ninde ni njyewe ndamutse ngifite nuko naba ntafite mvuga ngo nahitaza hanyuma muhereze epizode ahita akina amaviews yiyongera ni ukubura umuntu ni ukuba mukeneye kugira ngo mucuruze nta bindi ntabwo ari njyewe rero ubabaye cyane ahubwo nakahabaye nk'umuntu umuhumuriza like a guy that I like a cancer ntago mukeneye nkuko abantu bumva babyibwira hari umuntu yumva itabona episode igiye gusohoka niba rejo nimba rejo bundi bagomba kumubonamo ibyo bagomba kubyibagirwa kuko niyo we yaba bikunda ntago njyewe ari umuntu ngomba guhita mfata nkaho umprofesi oya na ntago njyewe ntago ari umuntu ngomba gufata nkaho umuprofesi simubwire abantu bawe bari barakubuze abantu bawe oya ntago ari uko dukora mu buhanzi hari n'abandi bambwiraga ati ugahita upanga marigaritari yaramubuze akamwakira ntago dukina ndimba ati twewe dukina ibibazo bya sosiyete ntago ari ndimba ati dukina nkuko tutamukinnye yagiye ntitumukina agarutse dukina ibibazo just problems and how you can solve them yego wenda ubundi ikibazo nyirizina ngira ngo twagerageje kugisobanura mu buryo burambuye ariko reka tugisubize mu buryo buhinnye
Ndimbati nta kibazo gihari kongera kwakirwa muri Papa Sava agahabwa ikaza kongera kasubira muri team. Ikibazo na kimwe dufitanye nawe. Ndimbati rega ntago ari uwihoreye. Sinzi nibo bitandukanye abo bari. Oya biratandukanye cyane. Ndimbati ntago ari uwihoreye. Icyaha uwihoreye yabaregwa ntago bakirega Ndimbati kuko ntago agikoreye muri Papa Sava. Wapi? Bivuze ngo rero Ndimbati twe muri Papa Sava twari dufite aramutsa hari nta kibazo afite ni Ndimbati nyine wacu. Yego. Gusozwa kwa Ndimbati kwa Ndimbati nyine ariko ntabwo ari uko wihoreye Jean Bosco nta nubwo ari uko ikibazo kucyuwihoreye Jean Bosco byaba ari ibya Ndimbati. Icyaha cyakozwe n'uwihoreye Jean Bosco Ndimbati ni umwere. Umwere none se nari nigeze nyandika. Oya. Ntacyo nanditse. Ubu ni nka ryari uri butangire kwandika ama episode arimo. Nakubwiye yuko ibyo bisaba ya minsi 30. Wowe uzatangira kugira icyizere ari ukwishize. Atasubijwe mu bujurire no mu rubanza. Hato namushyira mu gukina ibyo bintu n'ubundi ejo yongera akagenda akongera agasubirayo bikangombwa ngo nanone umuntu arongera yiyaranje abyiyaranjemo kuko hari izindi tuba dufite zose ziri muri stock. Gahunda nabyumvise nyuma wenda yo kumurekura habayeho ubujurire nibasubirayo ntabwo byo mbisobanukiwe yego ariko nyine ndibaza ese mbyutse ku wa mbere ntangira kwandika izirimo uwo mu karakita hanyuma wenye muri iyo minsi 30 akaba abayeho ubujurire igihe zagaciyeho akaba yongeye yagiye wabonaga ibiri gukicikana kuri social media byose uko bimeze nzongera nanone nzikine bundi bushya gute ni ukuvuga rero umuntu hari ibyo nyine abanza gutegereza niyo mpamvu nakubwiraga ngo ntabwo ari uyu mwanya uyu nguyu uwo kudisikita uwo mu karakita muri Papa Sava. Kubanza mukabyitondera mukareba aho byerekeza. Aho byerekeza kuko ntabwo bavuze yuko umwanzuro utajuririrwa. Yego. Kuko ni ukuvuga ngo ku rundi ruhande ntabwo turamenya ibyo uko babyakiriye n'ibyo bavuga aka kanya ibyo turi kureba ni ibya Ndimbati gusa. Ni ukuvuga ngo ngize amahirwe bavuga bati rwose ne natwe ibimenyetso twabonye bitamuhama n'iki ndavuga ku bushinjacyaha umuntu niyitegenge yongera kurera igihugu en general ariko mbere y'itariki 29 z'ukwa cumi nta mwanzuro njyewe mfite icyo mfite ni ukumusengera ni ukumusabira ni ukwifuza. Papa Sava mwakoze cyane ku mwanya muduhaye mutanze ubusobanuro butari buke ijoro ryiza yego namwe.